Shuti bakunzi ba Kwizera TV twongeye kubasusa mu izina rya Yesu. Ni kwa kundi tugira dutya tukatumira tugashaka abakozi b'Imana batandukanye, abakozi b'Imana b'inararibonye bafite inararibonye mu by'ijambo ry'Imana, bafite inararibonye mu by'iyobokamana, bafite inararibonye mu gusengera abarwayi, bafite inararibonye mu kusobanukirwa karande ayo zituruka, igituma umuntu agira inyatsi, igituma karande ziza muri ubwo buryo. Niyo mpamvu rero turi kumwe n'umukozi w'Imana Askof Gatera cyangwa Bishop Gatera cyangwa abatagize bakavuga ngo umushumba Gatera ni umuhanuzi. Rero ni umugabo w'Imana ufite ihishurirwa ridasanzwe, ufite ihishurirwa mu buryo bukomeye cyane. Rero ndagira ngo mumfashe gukurikirana iyi channel, gukurikirana YouTube, ukore subscribe kugira ngo ubashe kubona Bishop Gatera, ukora subscribe kugira ngo ubone wumve icy'Imana gushaka, wumve icy'Imana ivugana nawe binyuze mu mukozi w'Imana Bishop Gatera. Rero Imana ibahe umugisha wowe uri mu mahanga diaspora, uri muri diaspora hirya no hino, turakurarikira kugira ngo ukore subscribe. Numara kuyikora rero ukoreshe kuri bagenzi bawe, inshuti n'abavandimwe, ubabwire ngo ni murebe Bishop Gatera, umugabo urimo uravuga ibintu byafashe umutima wanjye, byatumye ngira kubohoka. Ndagira ngo ubohoke rero nawe, nanjye narabohotse, nabo barabohotse, bose barabohotse, twese twarabohotse, nawe urabohoka mu izina rya Yesu. Bishop Gatera turakwakiriye muri studio kuri Kwizera TV, abantu barimo barakwitegereza kugira ngo uganire nabo icyo Imana yamushyize ku mutima. Urakoze cyane. Amen. Ndabashuhuje nshuti bakunzi bo Kwizera TV. Nitwa umushumba Gatera Jean Pierre, ni umukozi w'Imana isumba byose, nkora umurimo w'Imana mu itorero rya Methodiste Uni. Rero ndi umwe mu bararikwa bo kuri iyi channel kugira ngo mvuge amagambo y'Imana, kandi mvuga amagambo make ariko Imana igakora byinshi muri ayo magambo. Ndabashimiye rero ko mwebwe muzumva muzagerageza kwakira. Abenshi barumva ntibumvire, abandi bakumva ntibakore ibyo Bibiliya ijambo ry'Imana rivuga. Ariko buriya abakozi b'Imana nuko turi abana beza, ubundi mwajya musuzugura Imana tukayibwira, dore bari abantu bagusuzuguye, bari abakozi bawe bagusuzuguye. Njyewe ngira amahirwe kuko nkunda kuvuga amagambo abohora abantu, kandi Imana ikamfasha. Reka rero dusenge Imana. Nitumara gusenga Imana, turasomerwa amagambo ari mu gitabo cy'Imigani bice 13:22 bonyine, ariko turasomerwa tumaze gusenga. Mpamvu mvuze ngo turasomerwa nuko nge ntabona, ntabwo nge mbona n'amaso y'umubiri, ayimuka niyabona yonyine. Mwami Yesu ndagushimiye, habwa icyubahiro kubw'uyu mwanya mwiza, tugiye kumva ijambo ryawe. Mwuka wera aribe hafi kandi ijo rirera, ariko natwe tweze kugira ngo tubashe kurivuga rigire umumaro mu bwoko bwawe. Ndaryakiriye kugira ngo nkirivuga rimere nk'umwambi, ugende urasa ibirwanya aba bantu bagiye kumva, kandi akamenyero kave mu mitima yacu ubwo twakira ijambo ribohora. Urakoze, ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Basa Claude, dusomere rwose iyo jambo Imigani 13:22 gusa. Imigani 13:22 haravuze ngo umuntu mwiza asiga umwandu uzagera kubuzukuru be, kandi ubutunzi bw'abanyabyaha bubikiwe abakiranutsi. Dusubiremo, umuntu mwiza asiga umwandu uzagera kubuzukuruza be, kandi ubutunzi bw'abanyabyaha bubikiwe abakiranutsi. Tuvuge ngo amena. Yeah, Imana igumishe cyane Pastor Claude. Ndashaka kuvuga ku kintu cyitwa ibintu bibiri. Ndashaka kuvuga ku murage, hanyuma ndashaka kuvuga no ku butunzi. Icyo bita umwandu, ubundi umwandu ni umurage. Kera rero abanyarwanda bajyaga bakora ibintu byitwa kunywana igihango, bagakorana umurage iyo miryango, baba basinga cyangwa bega ntibazahemukirane, uwatatiraga igihango yashoboraga no gupfa rwose. Inama zigaterana bakamuhana, bakamugaya, bakavuga bati uyu muntu ibintu akoze ntago ari byo, kubera ko yabaga afite amasezerano cyangwa indagano yabaga yarasezeranye muri uwo muryango, baranywanya amaraso. Ndashaka kuvuga rero ku bintu bibiri, icyo bita umurage. Ni data kuko ijambo ry'Imana ryo ni rizima. Buriya rero buri muntu wese, buri mukristo wese aba afite umurage, ariko ujya mu bwami bwa Kristo ufite ubundi bwami wari urimo. Ntabwo mvuga ubwami bw'abami abangaba basanzwe,
hari imbaraga ebyiri zikontrola umuntu. Imbaraga ya mbere ni imbaraga ya Satani, imbaraga ya kabiri ni imbaraga y'Imana. Hanyuma iyo mbaraga y'Imana rero iyo igufasheho ni ukuvuga ngo ari ubwami bwa Satani umaze gutandukana nabwo. Iyo umaze gutandukana nabwo rero hari ibintu bigomba guhinduka byanga bikunda. Shobora gutekereza ngo se ni kuki jyewe nemeye Kristo hanyuma umurage narindi mukabukinkurikirana. Bundi Bibiliya ivuga ijambo rikomeye mu kuva ibice 23 mirongo 25 na 26 aravuga kandi muzakorera Uwiteka Imana yanyu nayo izaha umugisha umutsima wanyu n'amazi yanyu kandi nzavana indwara hagati muri mwe mu gihugu cyawe ntawe uzavanamo inda kandi nta n'uzagumbaha n'imibare y'iminsi yawe nzayisohoza udakenyutse. Hanyuma ajya kureba ugasanga Shetani yinjiye akubujije kurama, Shetani akinjira akakubuza kubyara, Shetani akinjira akakubuza gutunga, hanyuma ukakira Kristo wajya kureba ugasanga za mbaraga ziracyakomeje kugukurikirana. Kuko n'ubundi abantu benshi bakira Yesu bamwe bafite ibyo bahunga, bafite ibintu bahunga, umuntu agahunga imibereho mibi Satani yamuteyemo, agahunga indwara rwara zidakira, agahunga ibintu byose bimukurikirana bitameze neza, agahunga urushako rwamunaniye, agahunga ubuzima burimo kugenda bumunanira, akavuga ati ngira ngo hari ngiye mu nzu y'Imana ngasengerwa ibintu byagabanyuka cyangwa byarangira. Hanyuma wagera mu nzu y'Imana aho kugira ngo bigabanyuke ahubwo bikiyongera. Impamvu ni iyihe rero? Amategeko agenga ubukristo abari muri Bibiliya yera. Hanyuma hari abantu benshi badakurikiza amategeko ari mu byanditswe byera, bagakurikiza amadoktrine y'amadini. Ugasanga ngo mu idini ryacu, ugasanga ngo mu gace kacu, ugasanga ngo mu gihugu cyacu, ariko reka babwize ukuri. Ari umurundi, ari umunyarwanda, ari umutanzaniya, ari umuganda, ari umukongomani, ari umunyamerika, ari umuntu wese mu migabane yose y'isi, Bibiliya yera ni igitabo kimwe kandi kivuga amagambo amwe. Uko umukristo muri Australia agomba kubasa niko wo mu Rwanda agomba kubasa, ko umukristo w'i Burundi agomba kuba ameze niko n'umukristo wo muri Denmark agomba kuba ameze, wo muri Amerika agomba kuba ahuje n'ibintu. Nano abantu bajya kureba ugasanga hari ukuntu abantu badahuza imico ariko bagahuza kwizera mu ijambo ry'Imana. Icyo nshaka kubabwira rero nuko izo mbaraga z'uwo murage cyangwa se uwo mwandu ugenda ukurikirana abantu, kuko abantu baravuga ngo nakira Yesu umwami n'umukiza, ukajya mu rusengero ukumva uratsinzwe n'ibyaha, waribye, warasambanye, wararwanye, wakoze ibintu byose, ukumva uratsinzwe ukavuga uti ngwino rwese kugereza guhimba bazi agutunganya guhibugingo bushya. Tukabahamagara abantu bakaza bagera mu rusengero tuba dukeneye kongera kubaganiriza tukamenya ngo mbese uyu muntu yakontrolwa n'uwuhe murage, niyihe ndagano yari afite, ese yakomokaga mu imbaraga z'ibihe bigirwamana, ese we ubwe kwa byirutse atabizi imbaraga zimukurikirana n'izihe. Iyo tubivuzeho rero tukavuga amakuru y'ibyo bintu bituma umuntu asobanukirwa imbaraga rwane nazo, noneho akongera agasubira inyuma gato yagahagarara agatekereza agakuba agakuramo agashaka igisubizo, hanyuma agashaka inzira n'igisubizo giturutse mu gusenga. Iri ni ijambo ry'Imana ryitwa umurage. Hejuru y'ubuzima bwawe hari intambara y'amasezerano n'umuvumo. Umuvumo n'amasezerano barabikurwanira hejuru, kimwe kiragushaka ikindi kiragushaka. Wageze mu nzu y'Imana ariko mureke mbanze mbabwire ikintu kimwe mbere yuko nkomeza. Nuko umuntu iyo ageze mu nzu y'Imana agomba gutangira kureba Bibiliya ivuga gute, kugira ngo umuntu atunge Bibiliya ivuga gute, kugira ngo umuntu ababarirwe Bibiliya ivuga gute, kugira ngo umuntu aborwe Bibiliya ivuga gute, kugira ngo umuntu agere ku kintu yashakaga kugeraho Bibiliya ivuga gute. Ntabwo Bibiliya ari igitabo cy'injajwa, ntabwo ari igitabo cy'intererenganya, ntabwo ari igitabo kitubahirije ibyangombwa. Ushobora gusanga igitabo cy'amategeko y'umuhanda utakubahiriza ukagisoma ugakora ibizami utazajya ubyubahiriza ugahanwa. Noneho abantu bazi ko rero ibintu by'Imana ari ubuntu gusa, bazi ko nta kindi kibazo, ariko nyamara biravuga ngo nanjye nzagukina ku mubyimba wagize ibyago kandi nzaguseka ibyo watinyaga bikugezeho. Impamvu ni iyihe? Nuko abantu barabwirwa ukagira ngo nta kibazo, bakabwira ukagira ngo nta kibazo, bakabwira ukagira ngo nta kibazo, ariko Imana izaguhana ibishyira imbere y'amaso yawe byose uko bikurikirana. Umva mbabwiye n'ibanga bene data, umuntu agomba kubabarira ijana ku ijana, umuntu agomba kwihangana ijana ku ijana, umuntu agomba gutanga ijana ku ijana, umuntu agomba kugira urukundo ijana ku ijana, umuntu agomba kugira imbabazi ijana ku ijana. Rero reka mbamene ribanga, mwere guhiga ntambwa, mwere gukora ibintu bitari byo, muracyari hejuru yawe hari intambara y'amasezerano n'umuvumo. Amasezerano Imana yaraguhaye, umuvumo nawe uracyakwiziringa hejuru.
umeze nk'umuyaga wa wundi w'agashururu kwara buri munsi uzuka guhuhira ibintu kwa guhuhira umugisha kwa guhuhira amahirwe kwa guhuhira agakiza ukakonona ibintu byanze kukuvaho kubera imbaraga zo mwuka mubi reka nkumene ribanga imbaraga z'Imana zirahari guhindura amateka yawe uyu munsi ntago mvuga amagambo menshi ariko umuntu mwiza asiga umurage mwiza umuntu mubi nawe asiga umurage mubi reka bamene ribanga rero gakondo yakavukira yawe igwa gutera umurage hari ibintu umuntu arwara nabyo ugasanga hari ibintu ahanganye nabyo byanze kumunanira ugasanga byanze kumuvaho ugasanga rwanye n'izindi imbaraga uyu munsi urashaka kuvuga imbaraga z'umurage kuko ziri ku buzima bwawe zirimaze nakurwanira hejuru ikindi cyakabiri Bibiliya iravuga ngo kandi ubutunzi bw'abanyabyaha bubiciwe abakiranutsi reka babwire ribanga wakibaza ngo ni gute se nize gukiranuka hanyuma njyewe nkaba nafite ubutunzi ni gukina ubutunzi rero abantu bazi ko ari amafaranga gusa n'amahoro ni ubutunzi n'ubuzima ni ubutunzi n'ibyishimo ni ubutunzi n'ingeso nziza ni ubutunzi no kujya neza ni ubutunzi no kwihangana ni ubutunzi abantu bavuze ubutunzi bagira ngo ni amafaranga ariko amahoro y'abanyabyaha ntayo aho akwiriye kugirwa n'abakiranutsi uzasanga umuntu uri mu nzu y'Imana nta mahoro afite uri kwa Satani nawe nta mahoro afite ugasanga abantu barasangira inzoga bakaganira bakagabirana ugasanga abantu b'Imana bafite ikibazo impamvu ni iyihe rero suko tudashaka gukundana suko tudashaka kugabirana natwe suko tudashaka gutunga reka mvuge no ku mafaranga nayo ni kimwe mu bintu nyine bikerwa iminsi yose ya buri munsi haba mu bumwuka haba mu mubiri haba mu bantu b'uburyo butandukanye ugasanga buri munsi abantu barimo baragenda badindira imibereho y'ubuzima bwabo ikaba mikeya ariko ni gute twavanga ubutunzi bw'abanyabyaha bicyo bakiranutsi wajya kureba ugasanga abantu bitwa ko bakiranuka barakenye abitwa ko abari abanyabyaha bagatunga impamvu nebyiri zituma twebwe tutakira impamvu nebyiri zituma bari abakira impamvu ya mbere ni ukumva ukumvira impamvu ya kabiri nuko bariya bakora ibijyanye n'ibyo Satani ashaka noneho abarokore bo ntago bakora ibijyanye n'ibyo Imana ishaka ijana ku ijana nagira ngo uyu munsi usubire hasi tangira utekereze ukore ibyo Imana ishaka ariko umurage urawufite amahirwe na yawe imibereho myiza ni yawe ubuza bwiza n'ubwawe gupfuta cyanyutse n'ibyawe kutavana minda utagumbaha kuremerwa amakuru mashya n'ibyawe Imana yacu ishimwe cyane bene data ndagira ngo bamene ribanga babwire ngo uyu ni umunsi numva nifuza yuko mwagubwa neza kandi mukarindirwa mu mana hanyuma Imana ikagucungura umuntu mwiza asiga umwandu umwandu ni umurage uzagenda ukajya no kubuzukuru be iyo mvuga amagambo yo kugenda akagira kubuzukuru abatubanjirije bajyaga bagira amahirwe cyangwa bakagira ibyago cyangwa bakagira inkurikizi n'uyu munsi biracyariho abantu bakavangura ibyo sezerano rya kera ibandi byo sezerano rishya ariko reka bamene ribanga bene data umuntu kuva adamakiremwa ararwanywa kuzarinda ugeza igisi zarangirira protection nta yindi ni ijambo ry'Imana ukaryumvira ukaryubahiriza ukarikora icya kabiri ndagira ngo ugende umpamagara ndakubwira ukuntu ubutunzi bw'abanyabyaha bubicyo bakiranutse ukuntu uzakira ubutunzi bwo mu mubiri bwo mu mwuka bwo mu mibereho n'ubwo mu murage Imana yashishimwe cyane nubwo hari umurage wo kwa Satani ariko hari n'umurage wo kwa Kristo ubwo nabo tugomba kunywera igihango tukajyana amasezerano na Kristo Imana yo mwinjira bahe umugisha rero niteguye kuva gukomera kuwiteka kandi ndabizi ko abantu bagiye gukira ibyaha bagakira n'indwara ni njyewe umushumba Gatera Jean Pierre nimero yanjye ni 078 4 63 82 80 078 8 63 82 80 abari hafi hano mu Rwanda nimero yanjye nayo yindi umuze kuri yo wandeba kuri 071 8 46 65 33 5 fata hubabara fata wumva umubiri wawe utameze neza fata wumva ubuzima bwawe butameze neza niba ufite ikibazo rusange kitoroshye kimpaka kimanza kibikugoye cy'akazi cyangwa se cy'ubundi buzima butari bwiza bwo mu mwuka cyangwa mu mubiri hari aho wacitswe hari aho wacitse intege fata ku mutima wawe dusenge Imana data urakoze ndagushimiye ntimbajije izina ryawe ndenya makuru mashya ku buzima bw'ubwoko bwawe ndaguhimbariza kunesha ndizere icyubahiro cyawe n'imbaraga zawe ndabizi kuri Imana igira neza niteguye kumva abantu bahumurizwa n'ijambo ryawe
kandi uhereye uyu munsi mvuguruje ibyakureba ku bantu bawe uyu munsi ndaturi igitangaza mwana w'Imana Yesu kwa umuntu ahitemo gukorerwa igitangaza nawe urakoze kunyumviza ndagushimiye izarya rihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen bene data ndashoje ariko reka mbanze mbaye agatekerezo gatoya hari umugabo umwe yashatse korora ingurube amenya ko ari umugabo wabyaje ingurube cyangwa se wabwaguje ingurube ajyaye kuyigura aragenda agezeyo arishyura arayitwara ariko aho yagendaga yazamukaga ahantu hari agasozi aragenda ageze hari agasozi arahagarara hari akabari aragenda ajya gufata icupa asigaye yetsigare ririmo yangurube mu mufuka birangije yangurube yiwe abana bari mu gikari baraza barayihambura bayijyana mu gikari bashyiramo imbata birangije baragaruka bahambira ku igare umugabo aramanuka ageze mu rugo agiye guhambura asanga mu mufuka harimo imbata kandi yaguze ingurube arongera aravuga ati uyu mugabo turashwana ntabwo ari bunkire hanyuma uwo mwanya nanone arongera afunga yambata ku igare rye mu mufuka arazamuka none yarananiwe ageze kuri ka kabari arongera ahagaranya kumurinda icupa ababwira n'amakuru y'ibyo ahuye nabyo n'amahano babana bumva induruze barongera bafata yangurube bayishyira mu mufuka barahambira amaze kuba icupa ryarabaduka rirukajya kwa mugabo asanga yambata ageze arabwira ati mva wa mugabo we rero njyewe naguze nawe ingurube ngera mu rugo umpa imbata none ndagusabye imikino yawe iveho ndashaka ingurube yanjye mugara vati rwose naguhaye ingurube birangije arambwira ati hambura turebe ahambuye asanga ni imbata asanga ni ingurube arambwira ati umva rero wa ngurube we ndakuvana hano uri ingurube hakugeza mu rugo wabaye imbata hakugarura imbata hakugeza nawe wabaye ingurube ndagusabye bakimwe mu byo ugomba kuba byo were kumpeza mu nzira ngo kuko abakristo bameze ngo kuko abantu bameze bahezeje abantu mu gihirahiro ntatandukaniro ririmo kubone kandi ubutabazi bw'Imana burahari murakoze cyane Imana ibahe umugisha amen.